waruvuze ngo abamenye ukuri barakosa ntibakore ibyaha. Uyu munsi ucitswe ugasambana riba ari ikosa cyangwa kiba ari icyaha? Wenda duhuriye nka Nyabugogo tumva ko mbwiye muko ariko biri mu mwuka w'Imana ntago mbaza ngo ariko ngo uri umudamu ngo uri umukobwa ngo ariko se ubundi ngo ubyaye kangaye abantu bagabura ibintu biryoherereye amatwi n'imitima usanga ari abantu bazwi cyane ndetse bibyamamare. Yes, reka nange ngusuzaho dukurikiye ibyo gacuye ukomeye cyane kubagarutse kubana natwe mwanya nk'uyu nguyu ndagushimiye aho waba uri hose. Ushobora kuba dukurikiye hano mu Rwanda cyangwa se hanze y'igihugu cy'u Rwanda, ubwo ndavuga nk'inshuti zacu ziri i Burundi cyangwa se n'abari muri diaspora. Mwese reka mbifurize kugubwa neza kandi amahoro y'Imana abane namwe. Kuri kamera ndi kumwe n'umubyeyi hano, nishimiye kukwakira mama. Murakoze cyane. Amakuru yanyu? Amakuru yacu ni meza, turashimiye Imana. Imana ishimwe. Hano rero bahita Musanze. Yego. Musanze, mutuye Musanze? Eh, dutuye Musanze. Urakijijwe? Ndakijijwe. Urakijijwe. Sunda agakiza n'iki? Agakiza. Ubundi agakiza. Agakiza ni ikintu umuntu ataragwa n'ababyeyi. Agakiza ni ikintu twakuye kuri Yesu. Ntabwo agakiza ari ikintu wakura ku babyeyi, ahubwo ni ikintu twakuye kuri Yesu. Kandi none ako gakiza abantu benshi baravuga ngo agakiza ngo twagaherewe ubuntu. Ariko nubwo aka gakiza twagaherewe ubuntu, aka gakiza uzarebe ibintu by'ubuntu akenshi bivuna cyane kuruta ibintu waguze. Rero aka gakiza twagakomoye kuri Yesu, tugahererwa bwa buntu abantu bavuze, ariko ikintu cy'ubuntu kiba gifite cyitonderwa. Akoro niko gakiza karimo cyitonderwa. Cyitonderwa kirimo aha ni ikihe? Icyitonderwa kiri mu gakiza, agakiza cya mbere uyoborwa nako. Kandi by'agakiza kagutegetse nibyo ukora. Bibiliya yaravuze ngo ntago turi abacu ngo twigenge. Yego. Umuntu ufite agakiza ntago aba akiri ikigenge. Niyo mpamvu agakiza kaba mu kondisiyo. Kuko kavuye ku muntu ukomeye. Kandi n'uwo wakaduhaye yakaduhaye bimusabye kuvunika cyane no guhura n'ibintu bimubabaza cyane. Niyo mpamvu rero naho byakwitwa iby'ubuntu ariko ni ibintu by'agaciro. Yego. Urakoze cyane. Yego. Reka badukurikiye babanze bagirwe umugisha wo kumenya ngo ninde tugiye kubana muri iki kiganiro. Umuntu mugiye kubana nawe muri iki kiganiro ni Ingabire Judith. Ni umumama w'umugabo umwe n'abana. Umugabo umwe n'abana. Se kuki mwongeraho ngo umugabo umwe? Impamvu twongeraho umugabo umwe, hari ababa bafite abagabo barenze umwe. Rero niyo mpamvu twe twemengeraho umugabo umwe. Yego. Umaze imyaka ingahe mu rushako? Imyaka umunani. Imyaka umunani. Iyo ugeze imyaka umunani uzi ibyiza n'ibibi byo mu rushako. Duhere ku bibi by'urushako. Ni ibihe? Ibibi by'urushako. Njye rero nta bintu bibi ndabona mu rushako. Nta bintu bibi urabona? Twirwa tubona abantu batandukana hanze ahangaha buri munsi. Burandi se uko biba byabaye bibi? Hari igihe iwawe byaba bibi njye wanjye bikaba byiza. Hari n'igihe njyewe iwanjye bya bindi wabonye ari bibi nshobora kubona ntacyo bintwaye. Ubundi buriya nta rugo rutabamo akantu. Yego. Ahubwo umuntu wese biterwa n'umutima afite. Hari umuntu ufite kwihangana, cya kabiri muri ibyo bintu afitemo ubwenge. Mu bintu by'ingo ntago bisaba igihe cy'imyaka myinshi, kuko hari n'uwaba amazemo imyaka ibiri ariko ugasanga akurusha ubwenge mu kubaka urugo. Nta rugo rutabamo akantu, rero bisaba kwihangana no kuba ufite ubwenge. Naho ibyiza birimo ni ibihe? Ibyiza birimo
ndu umukobwa bankubitiraga ubusa bagukubitiraga ubusa baguhora iki oh nta muntu nabaga nibye nta nuno nabaga natutse ariko navaga gusenga nanga se najya gusenga bikaba ikibazo ku muryango bakankubitira ubusa mu muryango ariko uyu munsi ndajya gusenga navayo ntagira umuntu nkubitira ubusa kubera kuko barumva ari byiza yego kandi na n'uyu munsi nabo bambonye ntibankubitira ubusa kuko barushwaga no kumbona icyo gihe nta kinkingiriza cyari kiriho ariko uyu munsi mfite ikinkingiriza uyu munsi ufite ingabo igukingira cyane ufite ingingo ikurengera ya ndumva ari byiza cyane aha urakoze cyane rero se twabanze tugasenga ubundi kadusenge yego karibu Data mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Shimwa Yesu kwabaye umuganura mwiza kuri twe. Ni wowe muganura w'ukuri. Ni wowe muganura w'ibihe byose n'iminsi yose. Yesu tugushimiye amahoro waduhaye mu mutima umuntu wese atabasha guhundi. Tugushimiye ineza watugiriye. Tugushimiye imirimo wakoze muri twe. Ikomeye umuntu wese atabashaga gushobora kuri twe ibyananiye abantu ibyananiye abakomeye ibyananiye ababyeyi n'ibyananiye inshuti kuri twe warabishoboye niyo mpamvu nsenga nkubwira ngo uri umuganura mwiza umuntu wese ukuriyeho nta ngaruka agira nta n'igihombo agira rero turagushimye kubwa bacu wabereye umuganura icyama buri umwe wese akamenya ko ari wowe muganura w'ukuri n'ubugingo igihe cyose akajya yibuka ati niba Yesu ari umuganura nanjye mfite icyo nsobanuye kuri Yesu urakoze mukunzi turagushimye muri iki kiganiro hamwe na bene data tugiye kuganira imitima yabo Kristo yuhirwe kandi imitima yabo yongere kujya ku isoko umuntu wese yongere guterwa mu butaka bwiza urakoze kubiduhaye mu izina ryayo ryera amen urakoze cyane reka noneho twinje mu kiganiro uyu munsi uri umukristo uri n'umuvuga butumwa uyu munsi ubona abantu bakitabira gukizwa nk'uko bimeze subona gakiza kakiko impamvu mbibajije abantu bajya bavanga gakiza ku uyu munsi gatandukanye na kakera ngo abantu uyu munsi baragafunguye ngo bitwara uko bashaka kandi byose bakabiyita ko bakijijwe sinzi uyu munsi ukuntu bibona nibe abantu bakizwa byanyabyo ibyo bintu abantu babivuga rero babona ko gakiza bagafunguye dirashoboka umuntu mbere yo kuvuga iryo jambo yakabanje yigenzura ku giti cye akareba niba kuri wataragafunguye kubera buriya umuntu agira abana benshi mu rugo ariko abana bose ntago bumva kimwe yego rero ntago agakiza mfite ariko undi muntu wese yagira nta nubwo imyitwarire yanjye ari undi muntu wese yagira ibyo turabihuza n'umuntu uyu munsi ushobora kubasenga akavuga ngo mana ngo ngusabye agakiza nk'ako mu gihe cyashize ngo mpenge imbaraga ngo nk'izo mu gihe cyashize ya uwo muntu ashobora wenda kuba muri 2013 nanga se muri 2000 yarasengaga ari mu bihe agafata ibihe by'iminsi 7 ariko akabifatishwa n'inzara ariko uyu munsi byanga byakunda biratandukana yanzara yamufatishaga ari amasengesho y'ubutitsi uyu munsi ari mu masengesho n'ejo ari mu masengesho imana yamuhuhiyemo ari kubona ibyo kurya yego ahubwo hariya yabonye ibyo kurya niho yarakwiye gukizwa cyane kurusha cyagiye yarashonje ubwo rero ndumva ku bintu by'agakiza uko Imana yari rikerana n'uyu munsi niko iri mu bayikorera ndetse no mu bana bayo uko kera habagaho ibyaha runaka niko n'uyu munsi biriho ubundi ntagisha ntagisha kiriho kitabanje kuba ni byabanje kuba ariko ntagisha kiriho umunyarwanda yaravuze ngo abubu yahozeho twavutse tuyisanga none turi gukura tuyisanga abo tuzabyara nabo bazayisanga rero ntagisha kiriho ahubwo nk'uko uyu munsi
agakiza utashobora kukamenamo amazi ngo ugafungure izo nimvugo zadutse agakiza iteka ryose gahora gakomeye ku mukristo wa Kristo ku mukristo wa Kristo uyu munsi abantu benshi bitwa barokora ubona iryo zina barikoresha nkuko riri ya ubundi buriya njyewe hari ikintu none uyu munsi ndabwira abantu nge ndi umukristo iyo uri umukristo uhora uriwe kuko muri mbyo yaravuze ngo nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugupfa ariko iyo uri umurokore ugira ibintu uhigishye rero nge ndi umukristo ntago ndi umurokore ikindi umurokore abavuga ati ngiye impamvu ibintu mbihaye igihe runaka namaze kumenya kuko njyewe ndokotse ibintu byose ntashe mbese mfuye ariko umukristo ahora iteka ryose yitoza gukiranuka ariko umurokore ni hahandi ubugeze kuri revo ya nyuma rero abantu bajye batandukanya ubukristo n'uburokore ubukristo n'uburokore abantu bagakwiye gukoresha iki abantu bagakwiye kuba abakristo iyo umuntu ari umukristo amenya ko ari mwisi akamenya ko ari mwisi akwiye kurindiramo ubukristo ariko iyo umuntu avuga ngo nge ndi umurokore nyine urumva yamaramaje ko ari umurokore urumva naza rero muri yasi ikirimo abakristo ari umurokore hari intambara abakristo bakirimo batarashobora kurwana kandi byiza niba ari umurokore arakwiye kwimukira ahandi hantu njyewe ndi umukristo uri umukristo kugeza ubwo nzahora ndiwe nkagera kuri ya revo noneho yo kwitwa umurokore kuko nzaba nyine narokotse ako kantu gasubiremo neza nanjye nkumve neza ndi umukristo urumva nzahora ndiwe kugeza ubwo nzagera hahandi ho kuba umurokore namara kuba umurokore noneho muri bwa burokore nibwo nzaba niyambuye iyi ntambara y'umukristo wo mwisi ni ukuvuga ngo rero uzaba umurokore utakiri muri iyi si ubundi umurokore icyo bishatse kuvuga umurokore katujye nko ku bantu batubanjirije yego umurokore kera bari babantu banywa igikoma nibo twitaga twabarokore abantu bamwe bitaga bakusi banywaga igikoma noneho aha wenda kari agatirime kaza ari keza abantu bose biyita barokore ariyo mpamvu uyu munsi ushobora gusanga n'umuntu ari umusinzi bakamwita murokore ariko uyu muntu nubwo babimwise ntibatekereje se ubundi umurokore bivuga iki none se ubundi kugira umuntu agere kuri rovo y'uburokore abanza he kugera kuri revo yo kuba umurokore ubanza waba umukristo wa Kristo noneho uri kuva mu bukristo bw'isi nibwo Yesu akwishira agize ibintu akurokora ariko iyo ukirwana nabyo uba ukiri umukristo ubundi umukristo ni nk'umusirikare umusirikare buriya iyo ari mu ntambara ya gisirikare isasu rivugira arakanaguzwa hano batera arakanaguzwa n'umukristo rero ahora muri mu isi icyaha gitera akanaguzwa ibyaha bitera akanaguzwa arebaho bibereye none se wavuga ngo uri umurokore warokotse iki kutaramara intambara ntago urava mu ntambara uracyari umukristo uracyari ku ikosi bivuga ko abitwa abarokore utabemera anjye ndi umukristo ngo mu bukristo ugeze kuri heranka wenda ku buryo uvuga uti ndi hafi kuba umurokore urumva ugeze nko kuyiheranka uri generali mu bukristo ndacyari mu ntambara mu bukristo ndacyahagaze kuri wa murimbyi yavuze ngo
murinzi we menyesha igihe iwacu ni muhera eh arongera avuga ngo ariko murwanyiwe cyo mbira nawe ni ukuvuga ngo rero ngiye mu bukristo ndacyari umurwanyi ndacyari umurwanyi niyo mpamvu ndi umukristo niyo mpamvu mu bukristo ngomba kwitonda kugira ngo imbaraga zitanshirana kandi ntaragera aho ngomba kugira ibintu bambwira ngo noneho ibyo ngibi byo urabirokotse ariho bavuga ngo noneho uruhutse miruho n'imihati yisi buri uyu muntu bavuze ngo uruhutse miruho n'imihati yisi aba yamaze kugira ibintu arokoka byisi niyo mpamvu rero wowe ukirimo ubukiri umukristo uri umusirikare mu ntambara y'abakristo aha bavuga ko rekugo tuze gukoresha iyo terime y'abarokore ko sinjye wabisa abarokore twese twitwa abarokore reka ariko mbivuga abantu bavuga ko bemera cyangwa se basengeye muri aya madini yemera umwuka wera bavuga ko ari abarokore kandi ntekereza ko amaze kuba menshi ku buryo buhagije niyo mpamvu usanga abitwa abarokore ari benshi siyo usanga bavuga ko muri iki gihe batagikunda kwa kuri nyako ahubwo baba bakeneye twa tuntu tuborohereza mu rugendo ese nawe ni kubibona cyangwa ibi bintu abantu bavuga ko abantu basigaye wenda bakunda ukuri badakunda ukuri bashaka twa tuntu tuborohereza badakunda ukuri k'abantu n'abantu bakuru bakeneye kurya potage nk'abana nanga se nk'abagore babazwe ibi bishatse kutwereka iki kuba abantu se bashaka guhora bameze nk'abana bandi bashaka guhora bameze nk'abagore bakorewe sazariyene ibi bintu birashaka kutwereka iki birashaka kutwereka ko abantu ntibakeneye gukura bamwe mu gakiza ariko hari n'abantu noneho bakeneye gukura mu gakiza ahura na bya bintu byitwa impungure akahekanja kubera kukahajya azika tabanje kurya zirampungure atashikayo ariko byanga byakunda uyu muntu niba ari kugaburirwa ibiryo iteka nk'ibyo umugore wabazwe akore sazariyene byanga byakunda ntahari kujya ntahari kujya kubera iki umuntu ashobora kuvuga se umwana wa Reserake n'uwariye izo mpungure bose ntibakura bakaba abana ahubwo ugasanga wa Reserake niwe utoshye kurusha wari impungure ibi ngibi uravuga uti se wari Reserake kwabatoshe wari impungure ugasanga wenda arumagaye ariko aba bana tugiye kubashira mu kibuga aba bana tubabwire ngo irukanka iminota 30 n'undi 30 uriya mwana wa Reserake nakabya arirukanka iminota 10 kandi uriya wari impungure aramusiga niyo mpamvu rero byanga byakunda naho umwana yatohate yari Reserake nta kintu gikomeye wamuhaye uriya mwana byanga byakunda ntago ari umunyembaraga rero mu gakiza n'Imana ubwayo ikeneye abantu b'abanyembaraga ntago ikeneye abantu bari Reserake gusa nta nubwo ikeneye abantu bari kurya ibiryo by'abantu bakoreye sazariyene ikeneye abantu ikeneye abantu b'abanyembaraga impamvu ikeneye abantu b'abanyembaraga urabona nk'iyo ugiye guhinga ahantu baraje umwaka yego nk'umushike we nk'umushike n'umuntu ugiye guhinga ahantu bakuye ibirayi bariya abantu ntibagira imibyizi ingana uriya wahinze ahantu bakuye ibirayi ejo n'uwahinze umushike usanga uriya muntu wahinze hari abakuye ibirayi yahinze ahantu hanini cyane ariko uriya wahinze umushike yahinze ahantu hato ariko yitondeye urwiri ibi turabisanisha n'iki inshuro nyinshi aba bantu bagabura ibyo kurya bikakaye nanga se bikomeye akenshi iyo urebye usanga ku ruhande rw'isi bameze nk'abantu batazwi ariko abantu bagabura ibintu biryoherereye amatwi n'imitima usanga ari abantu bazwi cyane ndetse b'ibyamamare rero akenshi niyo ugiye aba bantu bo ugatanga ibiryo bikomeye izo mpungure bakubwira kuko wenda ari impamvu z'icyaro
ariko ibi bintu byo kuba duhabwa ibiryo bikomeye ntago ari impamvu z'icyaro aya nabavuga ko ari amateka mwa mwaranyuzemo oya ntago ari impamvu y'amateka impamvu atari aya mateka uyu muntu ugiye kumukurikirana uvuga ko ari amateka iyo muganiye ukajya he hashize usanga afite amateka mabi kurusha yawe ushobora gusanga iwabo yaravutse batanywa igikoma ariko wo kavuka iwanyu umukinywa uwo muntu nta hantu muhuriye biri kure cyane uyu muntu ushobora gusanga iwabo barabayeho baba mu nziva uyu muntu ushobora no gusanga atarabayeho mu buzima bwiza ahuko ibi bintu ntago ari iyo mpamvu nge mbona ahantu bituruka abantu ubwacu twembwe turashaka kunezeza abantu kuruta uko tunezeza Imana noneho muri uwo mwuka wo kunezeza abantu ni naho ushobora kujya nko mu byumba byinshi nanga se ahantu heshi ugasanga abantu baciye umuco wo kwihana ntago bakihana ugasanga abantu baciye umuco wo kwihana none urumva abantu bamaze kurenga bibiliya yaravuze ngo twaturirane ibyaha byacu nibwo tuzababarirwa kandi cya kitatuwe gihora ari igisore muri nyiracu mbese gihora gikura kikaba igisore kikaba ikigugu niyo mpamvu usanga umuntu ashobora nko kuba cinjira mu rusengero afite nyabingi yaraye akuyemo inda akorana n'izindi imbaraga yagiye kurangura adufite abantu hanze aha bari mu madini ariko badakorera Imana bakorera mu kuboko kw'abantu runaka bamubwira bati wowe genda uhagarare hariya amaturu utanga menshi utanga ibya cumi byinshi wibonekezwe mu buryo bwose bushoboka ariko twembwe turagutumye dufite abantu batumwe n'abandi bantu batagihagaze mu kuboko kw'Imana ni nayo mpamvu rero iyo utanga ibi byo kurya bikomeye ugatanga ibyo kurya ubwira abantu uti mwihane ubwami bw'Imana nta muntu wabujya amatihanye niho uzasanga ubaye ikibazo ku bantu ariko ubundi ibi byo kurya nibyo bitwinjiza mu bugingo bikomeye hari ahantu warutangiye kututi niyo mpamvu usanga umuntu yinjiye mu rusengero afite nyabingi cyangwa yakuyemo inda ariko ntago tumenye iherezo ryayo aha hantu icyo nshatse kuvuga uzarebe nko ku madini ku byumba ku bahanuzi bagenzi banjye uzarebe umuntu ashobora kuba ari kugenda mu nzira mwahura ati irambwiye irambwiye ngo ikugire neza irambwiye ngo iguhaye visa irambwiye ngo ugiye hanze ugiye muri Amerika si by'Imana ntibikora irabikora noneho ariko wowe wajya nko kwigenzura kavuga nubwo Imana ivuganye nanjye ariko ivuganye nanjye mu gihe kitari cyiza noneho hari n'umuntu utigenzura niyo mpamvu buriya bibiliya yaduha umurongo ngo twaturane ibyaha byacu hari n'umuntu utigenzura akagendera muri icyo cyuka Imana yarambwiye ngo nzajya muri Amerika Imana yampaye visa byanga byakunda nzajyayo imboga zamera zitamera njye nzajyayo Imana yavuganye nanjye urumva we yizeye gusa ko yavuganye n'Imana ariko ntago yigeze nyuma kuvugana n'Imana agira ibintu acecinga ngagenzure ntiyagenzuye se Imana yavuganye nanjye ibi bintu hari kuntereta hari amasezerano Imana idusezeranya iri kudutereta abantu rero noneho natubwire igihe Imana ikubwiye igihe bakubwira avuze ari Imana ibikubwiye ari Imana ibivuze wowe ukwiye gukora iki nono ari Imana ibivuze ari nyine igihe bakubwira ati irambwiye igihe bakubwengira ngira kubwiye ugomba kubanza wareba icya mbere ivuganye nanjye mu gihe gisa gite hari igihe Imana itakuvugisha cyane ryari rero Imana itavugana nawe Bibiliya yaravuze ngo isengesho ry'umunyabyaha kiziri imbere y'iki y'Imana igihe uri mu byaha ntago Imana yavugana n'umunyabyaha ariko iyo wavuye mu byaha Imana ivugana nawe ubusaba abantu bose sinzi niba uri umuhanuzi abantu bose mwirwa muhanura nuko baba bakijijwe aho ngaho ndashatse kukubwira iki aha ngaho naho ndagusobanurira aha niho abahanuzi tukwiye kugira icyitonderwa ubundi aha hantu tugeze ubu tugeze kuri teri y'abahanuzi
aha niho abahanuzi dukwiye kugira icyitonderwa. Ushobora gusanga natwe abahanuzi tudasobanukirwa ngo mbese igihe duhanuriramo ni ikishye. Yego. Iyo rero utazi igihe uhanuriramo, nawe ubwawe ushobora guhanura mu gihe kitari ikimana, ugahanura mu gihe cyawe. None si icyo gihe waba uvuze ibyawe cyangwa waba uvuze iby'Imana ikubwiye? Ibi bintu turabihuza gutya. Iyo uhanura mu gihe cyawe, uhanura ibintu by'amarangamutima yawe. Ndetse uhanura mu gihe cyawe, uhanura mu gihe akenshi cy'ibintu uzi. Nanga se ugahanura ukoresheje umwuka witwa wo gukeka. Umwuka wo gukeka. Umwuka wo gukeka ubaho? Ubaho. Dushobora guhura, ntago mpora nambaye ukubura iteka. Hari igihe twahura nambaye ikanzu, tamara urabona nambaye akanzu, mbese nta wenda duhe nta n'impeta nambaye, simpora niteze ibitambaro ndanasokoza. Noneho twahura wenda duhuriye nka Nyabugogo, tumva uko umbwiye muko irambwiye ngo igukoreye ubukwe. Uwo ntago ari umwuka uvuye ku Mana. We ni amarangamutima yawe ugize. Noneho mbonye no mu myenda nambaye bihita biguha ishusho ko ndi umukobwa. Yego. Ariko iyo biri mu mwuka w'Imana, ntago mbaza ngo ariko ngo uri umudamu, ngo uri umukobwa, ngo ariko se ubundi ngo ubyaye kangahe, ngo harya ngo ufite abana bangahe. Reka reka. Iyo biri mu bumana, uravuga uti madamu, nubwo utambaye impeta, irambwiye ngo ikurinde umugabo kandi irinze abana bawe ufite ni batatu. Aho ngaho menya ko mvuganye n'Imana. Ariko Imana iraza kukubaza ngo uri umusore, ngo uri umugabo. Uri umusore, uri umugabo. Mbese umfatiye mu bintu uri kubona by'akabavuga ke nariye nabi wenda sinakura. Niho umfatiye. Uri umusore, uri umugabo. Kandi wenda wa wundi n'ubundi wise umugabo, nuko yariye neza afite nk'imyaka 18 nanga 20, wamwise umugabo ari umusore. Aho ngaho icyo gihe usibye ko twihagararaho, iyo watangiye gufatwa n'umwuka wo kubaza umuntu ngo uri umusore, uri umugabo, uba waramaze kuvangirwa kera. Uwo mwanya ugomba guhita ujya imbere y'Imana ugashaka n'abandi bantu ukabwira uti munshireho ibiganza. Ariko icyo kintu abantu basigaye bagikoreramo, nanga se tukagikoreramo, tukagituramo uko tukumva tunyuzwe nacyo. Ariko ntago Imana ibaririza y'ubwayo irareba igahinguranya. Niyo mpamvu rero mubwiye ngo turi kuri stage ubwo yagihanuzi niho twageze. Anashakaga kwereka abantu uburyo Imana ivuga, n'uburyo umuntu ashobora kuvuga kubw'amarangamutima ye, n'uburyo umuntu ashobora kuvuga kubera kuko ashaka ngo yihimbaze, ntavamo ntavuze, bamenye ko ndi umuhanuzi. Ibyo bintu bibaho akenshi ku bahanuzi, iyo ndwara abantu barayirwara. Mu kanya ruvuze ngo hari ngo ushobora kubanza kumenya niba ubwo buhanuzi ngo Imana ibiguhaye iri kugutereta. Hari igihe Imana ishobora kukubwira ariko kugira ngo iguterete, se bibaho? Iki kintu ndakigusobanurira nacyo, tugihuza n'ibyo tumaze kuvuga. Buriya Imana ni nk'umubyeyi. Ushobora kuba uzi ko umwana agira udukosa, ariko kugira uyu mwana umubone biragusaba ko hari ahantu unyura. Uramubwira uti sheri pucu nkuzanira iki? Ukamubwira uti ngambwira ikintu nkuzanira. Umwana arakubwira ati nshaka umugati. Ukamubwira uti wo ku mugati ndaza nguzanye. Uriya mwana si kubera kuko uzi ko ari umunyadukosa, nabona uzanye wa mugati wamubwiye ya neza. Araza kumuganiza ugere ku ntego. Impamvu Imana ishobora kugutereta, ibishaka kugira ngo igere ku ntego kuri wowe. Yego. Niyo mpamvu ushobora kuzana umuntu uyu munsi mu rusengero, yageramo Imana ikamubwira iti ngo uhaye akazi, igahita ikamukubita, ariko muri ka kazi igutegeyemo. Oya se kandi. None Imana ikagutegera ku gisubizo? Ikigutegeramo. Impamvu ibigutegeramo, yabiguhaye
wavuye mu buvuri vundi bwawe yego uza mu rugo uje kurya ku migati y'abana uhawe ku migati y'abana kuko hawe ku migati y'abana wemerewe kuguma mu bana na ukaba umwana nutaba umwana niyo ntore wa mizura yiruka niko biba bimeze None se umurasho guhita yibaza akazi akagutegeraho iterero. Usukuno yakagutege iyo ukagutegeraho kundi nta kundi. Irakaguhaye ishatse kukwereka ko ari umubyeyi ufite ibintu. Nakubwenge iguhaye ku migati y'abana. Kandi umenye ko mubana wasanze mu rugo hari umuntu udafite wa mugati. Kandi amaze umunsi ari igihe kinini ari kuwusaba. Yego. Wawira uguhaye kubera waje umunsi umwe. Rero ikimara kuguhuriya mugati. Uremera ukarambya ukajya higubwiye ukajya uvuga uti nibutse ko wa mugati ari we wawumpaye na bwa businzi ndaburetse kuko wa mugati ni we wawumpaye nari ntendetse batanu nabo ndabaretse ngiye gutoramo umwe kuko ni we wabimpaye nateraga kaci nijoro none mbonye wangiriye neza ibi ni wowe wimpaye nabyo ndabiretse urumva aho ngaho ni ikimenyetso cyo gutereta umuntu ariko ni ikimenyetso cyo gutereta umuntu uje ako kanya naho ubu twembwe ntago tugiteretwa uwimana nta kibi kigutereta twe twamenye ukuri se ukuri ukuri ntukuze ntesebe ko gusamba nari icyaha ntesebe ko kubesha ari icyaha ntesebe ko gutera kaca ari icyaha ubu se uracyari umuntu ukigira umuntu ngo kuraminda inama ukamubwira ngo kuraminda ubusura cyari umuntu no kubwira umuntu ngo icyo bikoze ngo ndagushigike ngo noneho ngo jya kwiba ngo ahugenze ari kurya ngo waje kwiba twe twaramenye nose ku buryo utakora ku buryo utakora icyaha imana ikakugaruza ubugwa neza aha ahangaha twe turakosa ntidukora ibyaha hoya hari ugukora icyaha no gukosa twe turakosa buriye umwana ashobora kuba ari mu rugo wamusizeyo ugasanga itasi yamucitse yamenetse icyo ntago ari icyaha yakosheje ariko umwana araje arakubwira ati papa namenye itasi mbabarira icyo ni ikintu kirumvikana none umwana araje ugeze mu rugo usanze umwana yagiye kuzana umusore w'ahandi n'umukobwa bari gusambanira mu nzu aho ngaho se uramubabara nk'uko cyagiye amubabariye ku itasi aho rero urakoze cyane none ngiye kukubaza waruvuze ngo abamenye ukuri barakosa ntibakore ibyaha uyu munsi ucitswe ugasambana riba ari ikosa cyangwa kiba ari icyaha buriya icyaha cy'ubusambanyi ntago ucikwa kubamo kira ni cy'abantu bapanga urumva hari umuntu wari wabona w'umugabo n'umugore wambaye ngo umugore akuremo baze akuremo isakoshi arambike hariya fate telefone ashire hariya mugabo akuremo ikositimu baryame muri kaburimbo nibaryamamo tuzamenya ko babibaroze mbega ntago biba bitunga ntago biba bitunga ntago barabipanga barabanza ubwa mbere bagahamagarana akamwoherereza 30 ejo akamubwira ati rero cya kigabo noneho cyabuze kwishyurira abana akabamwoherereje 200 yo kwishyurira abana umubano ntiwutangiriye aho ejo akamubwira ati rero burareka nkubwire nkumbuye ko tuganira kuri cya kigabo umugore ati yo nari nabuze n'umuntu nduhura ndaje ngo nduhure akagenda umunsi umwe baraganiye wenda ntamubwiye ati dukemure iki kibazo ejo nibongera guhura ikibazo bazagikemura ni ibintu biganirwaho cyane rero niyo mpamvu nkubwiye ngo niba nshitswe itasi nkayimena urambabarira nk'umubyeyi ariko noneho niba nafashe urugendo rwo gufata agasakoshi nkafata agasakoshi ngashyiramo imyenda yo gukuranwa nkashyiramo inkweto zo gukuranwa icyo ni ikintu nateguye ubwo tumenye ikosa n'icyaha ubwo se nk'urugero rw'ikosa umuntu yakora ritari bwitwa icyaha n'iriye ikosa ritari bwite icyaha amakosa yose asabirwa imbabazi ubwo ndagira ngo abantu
wende ubwo nk'icyo gusamana tugikuyemo ariko turagira ngo abantu batazitwaza uyu munsi numurokore ndakora icyaha ariko avuga ati oya ati ntaga ari icyaha nikosa nikosa naguyemo ikosa umuntu yagwamo dushobora nko guhurira nyabugogo nge nawe nanga se nabandi bantu turi muri ya matike imodoka zabuze twahurira nyabugogo wenda uransunitse nange ndagusunitse ntaga ari ngombwa ngo abantu bahite bagafotora turi muri gare ngo bahite bakohereza kubitangaza makuru bati dore wa murokore asunitse umuntu muri gare agize ati icyo cyo rwose ni ikintu kitwa ikosa ntaga ari icyaha kubera kuko ahantu turi ufite stress yahugiye biragutunguye birantungwe ufite stress yahungiye kandi twese twakatishije bari kudutondesha imironko hari usanga umwene wabo akamunyuza mu kwaha cyane wabo ntaho kitaba muri iyi saha hose kiraho abantu kitazaba ni mwijuru nayize ngo giye kutubwira ko naho kizabaye mwijuru ntago kizabaye witeka azajyana abakijijwe neza urumba icyo rero ntago ari ikintu cyo guhita uvuga ngo wa mama ngo namubonye ngibi nibi oya byihorere kuko twese twahuriye ahantu bikomeye ni nko guhurira mu ntambara njye nkakurusha kwiruka ukavuga ngo nagusize ngo kandi umukristo rekareke ahuko twari turi mu ntambara irwanaho wiruke ninsiga isasu naho ukagira umujisho wo kurisiga twese turarokokera turazavuga ngo twarokotse intambara ibyo rero ntago ari ibintu ugomba kuvuga ngo wa mama ngo yakoze ikosa ngo yakoze icyaha ngo yandemereje hari igihe dukuza ibintu tugakuza n'ibintu bitari ibyaha ni nayo mpamvu ubona twafashe ibintu bitari ibyaha aba ari byo twita ibyaha ahuko ibyaha turabibatiza gasanga umuntu ari kuvuga ngo Imana ngo imbabare urukundo ruke nta rukundo ruke rubaho vuga ngo Imana imbabare nta rukundo mfite nta rugufite nta ruke rubaho ahubwo urukundo ruhora rwuzuye umuntu yavuga ngo urukundo ruke tukavuga ngo Imana ikubabarire se mu byukuri uruke yarubaho ntago bibaho niyo tugiye niyo akeshi tugiye akeshi dusanga hari ibintu twe dukora tukabikora kubwo inyungu dushaka iri kosa impamvu umuntu arifata akarishyira nko kuri social media ni inyungu ashaka icya mbere arashaka inyungu yo kuzimya wa muntu kandi iyi nyungu umuntu nayikoresha ntago arayikoresha ari ibintu bimutunguye umunsi hari ahantu wigeze kumurasa kubera wamurashe rero niyo mpamvu afashe aka kantu akagakata agahita agashyira kuri social media social media ni muri kaburimbo ni mu muhanda rwose harakubuye do abantu baragahererekanyije kandi ako kantu ntikari ngombwa niyo mpamvu niyo turi muri ibi bintu by'ibiganiro akeshi mbwira abantu ngo nta muntu natunze agatoki kubera iki iyo utunze umuntu urutoki rumwe izindi enye zasigaye ziba nawe zikugarukira rero nirinda kugira umuntu ntunga urutoki ahubwo njye ndavuga ukumva ibyo mvuze ugakuramo ibyawe nanjye ngakuramo ibyanjye kuko biraravuze ngo uwigisha agabane nabo yigisha yego ugeze kubikomozaho ati mu byumba ntago abantu bakihana kuko ubundi mu byumba niho abantu benshi bazi ko abantu baturiye ibyaha ariko uyu munsi ntago bigikorwa ubona ari iki cyabiteye gituma abantu batacyaturira ibyaha mu byumba by'amasengesho ni ukuvuga ngo abantu bose ubona abantu bahinduye imisengere kubw'inyungu zabo noneho ugasanga igihe cyo guha ako umwanya wo kwihana ibyaha nanga se wo kwaturirana ibyaha wa mwanya ntubeho kwa kundi babyina niho ujya kubona ukabona nk'abahanuzi nk'icumi bose bagiye mu mwuka bose bagiye mu mwuka undanyuzaha bose bagiye mu mwuka w'ubuhanuzi uraha aramubwiye ati ibi ni ibi nuwahafashe uyu
ku bantu benshi numvise biraye no bavuga ngo ni isaha y'ubuhanuzi. Kandi buriya Imana yashatse kugukoresha ntago umenye isaha akenshi. Ahubwo yo niyo mpamvu yo tugiye kuryama, so iyo tugiye kuryama umuntu aryama yihanye kubera kuko ubutazi isaha, niyo mpamvu ugomba kuryama wihanye. Rero hari akantu abantu bazanye ngo tugeze mu isaha y'ubuhanuzi. Noneho niba n'umuntu yinjiye ari muri ya saha y'ubuhanuzi, isaha y'ubuhanuzi se arahita ahanurirwa. Hari kibazo kibirimo ko umuntu yakwinjira agahanurirwa se? Nta kibazo kwinjira ugahanurirwa, nta kibazo kibirimo. Hari igihe umuntu yinjira Imana ikavugana nawe bitewe. Ariko iyo bibaye mu isaha y'ubuhanuzi babyabaye nk'ikintu cyitwa itegeko. Iyo saha atabaye mu buhanuzi byaba ari ikibazo. Kandi muri Bibiliya nta hantu Bibiliya yatubwiye ngo hari isaha muzajya muhanurira. Yego, ariko noneho twembe turavuze ngo saa munane ni isaha y'iki y'ubuhanuzi, byabaye nk'itegeko. Rero umuntu wese ushaka guhanurirwa saa munane ashaka yaza agahanurirwa. Yego, ni nk'uko nshobora kuvuga ngo iwanjye saa munane ni isaha yo gusiga abantu amavuta. Uwo munsi naho ntayabasiga, nzasiga icupa muri saro umukozi ayabahe bisige. Kuko cyabaye iki itegeko. Rero ibintu bikura kenshi umwimerere w'amasengesho n'uburyo twari dusanzwe tuzi dusengamo, ni ibintu twembwe dufata tukabigira nk'itegeko. Tukabigira mbese tukavuga ngo ni umwanzuro saa munane ni isaha yo guhanura. Mbere aho abo bantu bagira ayo masaha yo guhanura akenshi mbere ya saa munani, mbere ya saa sita nta muntu wemerewe guhanura iyo saha itaragera. Ibyo bintu ni itegeko, ntago ibyo ngibyo ari Imana ibiri gukora. Ibyo ngibyo ni nk'uko twembwe nk'ahantu duteranira hamwe na hamwe, nshobora kuba wenda nzi ko iteraniro rya mbere ritangira saa mbiri. Ninjya guterana bitari saa mbiri, ndaterana irya kabiri ritangira saa tanu. Ninjayo mo hagati saa yine, ndasanga harimo amatangazo. Nishe itegeko ryo guterana kwera. Urumva? Kandi impamvu byabaye itegeko n'impamvu nabyishe abantu bakambaza ko wabyishe nuko ya saha ya saa mbiri yashizweho nanjye nyizi. Ni ukuvuga ngo rero ikintu twafasheho twembe umwanzuro njye nawe, icyo kintu kiba cyabaye itegeko kuri twe. Iyo rero tutagikoze nshobora kukubwira ngo saa munane duhure. Saa munane iyo tudahuye byanga byakunda bisaba ko saa munane uza kunshaka ukambwira ngo mwene data mbabarira nakuremereje. Urumva? None twembwe wa muco wacu dushaka no kuzana mu bintu by'Imana. Saa munane duhure ni isaha y'ubuhanuzi. Mbese ubwo niba nta nica Imana imbwiye ndabyishakamo kuko ni isaha y'ubuhanuzi. None ibintu nishatsemo bivuye ku Mana, ni ibintu nihingaguyemo. Ni naho uzasanga haje wa mwuka wo kwinyuraguramo. Niba uri umupapa nkubwire ngo Imana iguhaye undi mugore, ni wa mwuka wo kwinyuraguramo. Niba uri umugore, uri umumama nkubwire ngo Imana igukoreye ubukwe. Kubera iki wa mwuka wo kwinyuraguramo? Kandi kugira ngo ibi bintu byo kwinyuraguramo tudahura nabyo, dukwiye gufata igihe cyiza twembwe ubwacu tukitekerezaho. Yego. Twamara kwitekerezaho neza cyane, tumaze kwitekerezaho tukongera tukaba nk'aho muri ibyo wavuze ngo isaha ni yawe Mana. Tugahamagara Imana yashaka kuvugana natwe ikaza itanavuga, tukamenya ko nubwo itavuze iri kubikora. Yego. Okay. Mariam, urakoze cyane, reka tugushimire ahubwo turimo tugana ku musozo.
Sinzi niba hari message ufite abadukurikiye. Ya. Message mfite ibintu kadushiraho ijambo. Yego. Kadushiraho ijambo ry'Imana. Turigiye kurihuza n'ibintu tuganiye. Turagenda hose ahantu hose dusomaho iyo gake kuko abantu bo barakurikirana turababwira aho bazasoma bakageza mu gitabo cyo kubara bari gitabo cya kane cyo kubara cya Mose cyo kubara turasoma ijambo rya hano mu gice cya 22 turasoma duhereye ku murongo wa 7 kubara cya 22 umurongo wa 7 usome mu izina rya Yesu. Amen. Abakuru bimo wabo n'abimidiyani bagera bagenda bafite ingemu bagera kuri Balamu baramubwira bati bamubwira ubutumwa bwa Baraki ubutumwa bwa Baraki arababwira ati nimumare hanira ijoro nzababwira ibyo Uwiteka ari bumbwire. Abatwara bimo wabo barara kwa Balamu. Amen. Mani guhumugisha n'iri jambo nagendereye kadusome n'irindi riri hano riri muri Zaburi Zaburi ya 84 84 turabihuza byose. Yego. Zaburi ya 84 84 turasoma dore ku murongo wa 6. Yego. Zaburi ya 84 turasoma dore ku murongo wa 6 haragira hati hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga. Hahirwa abafite mu mitima inzira zijya Isiyoni. Iyo banyuze mu gikombe cyitwa Baka bahahindura ahantu hamasoko. Imvura y'umuhindo icamika imigisha. Amen. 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 Tugiye kurihuza n'iri jambo ibyahishuwe. Yego. Ibyahishuwe ibice 16 umurongo wa 15 haragira hati dore nzaza nk'umujura hahirwa uba maso akirinda imyenda ye kugira ngo hagenda atagenda yambaye ubusa bakareba isoni z'ubwambure bwe. Imana iduhane umugisha. Amen. Ndashaka ko tuganira dusoza tujya ku musozo tuganire kuri iri jambo ry'Imana ku musozo. Iri jambo dusomye bya mbere mu kubara ni inkuru z'umugabo bita Balamu na Baraki. Balamu yari asanzwe azi ko bari bazi ko ari umuhanuzi Imana yakoreragamo ikamukoresha n'ibitangazo. Baraki nawe yari umwamuyoboye. Igihe kiragera noneho aba bagabo umwe akenera undi. Amukeneye ngo amwoherereze intumwa ngo zigenda zikoreye. Za ntumwa ngo zigiye zikoreye umuhanuzi azibonye Balamu abonye intumwa zikoreye ngo arazakira azishyira mu nzu. Zimubwira ikintu ibiri kubagenza baramubwira bati rero databuja aradutumye ariko atubwiye kuko hariya iwacu abantu babaye nk'irumbo buzuye igihugu cyose kandi abo bantu databuja atubwiye ko byanga byakunda abo bantu ari wowe ufite ikintu cyo gukora. Umugabo arababwira ati noneho ni murarira ijoro mbazi y'Imana. Abandi nabo bararyama bazi ko umuhanuzi agiye kubaza iki Imana. Ngo bukeye arababwira atumva mbabwire yanjeho nijoro. Iyi mana yanjeho nijoro irambwira ngo reka singende.
none rero mugende mumubwire ko ntakumvira we ngo nsuzugura iki imana ngo bagezo yohereza bakabiri ngo nabo bagaruka warusha imbaraga ba mbere ngo noneho bagaruka bikoreye n'ibiruti bya mbere birarangije nabo baje arabwira ati murare mu gitondo noneho ndababwira ikirambwira birarangije iramubwira iti noneho jana nabo aba bantu jana nabo impamvu imana yamubwiye ngo jana nabo ubwa mbere amubwiye iti ndanze ubwa kabiri n'ubu ndasubiye kuyibaza ndashaka kuvuga iki ubuhanuzi n'ubwa mbere ubuhanuzi n'ubwa mbere impamvu imana yaramubwiye iti jana nabo ngo amaze kumva ko imubwiye ngo jana nabo ngo ahita afata indogobe ngaye kubita amatandiko ngo amaze kuyikubita amatandiko ngabwira n'abagaragu bati tugende ngo ajyanye n'abagaragu ngo bakiri mu nzira indogobe urumva niyo yayisifatiye rekwa ngo indogobe ihita ibona marayika mu nzira afashe inkota Balamu nta makuru yari afite ngo birangije indogobe imaze kubona indogobe ngo yigira mu gisambi igiye mu gisamba yigarura mu nzira indogobe ngirangije n'ubundi rakwepa ibonye marayika ngo ijye ahantu hari uruzitiro rw'amabuye arongera arayigarura ngo ari kwigarura mu nzira we ngo urugendo rukomeze birangije ngo noneho indogo birangije iryama hasi umugabo ati kuryama uransuzwe ngo arayikubita ngo marayika agira uburakari kuko marayika yari yagiye kumutangira mu nzira kugira ngo atagira atagenda ariko bya biguzi na bya bindi bamubwiye ngo umwami azaguha ifeza azaguha icyubahiro byamuhumye amaso bitwara umwuka w'Imana kuri we mu gihe turimo dukeneye ko Imana ivuga kenshi ariko ibundi ibya mbere yavuze byo warabyumvise kuki tubaza guza Imana Imana ni radio rero uriya mugabo yarasanzwe ari umuhanuzi ariko yakoze ikosa ryo gucunaguza Imana ntago Imana bayicunaguza ni nayo mpamvu Imana yohereje marayika wo kujya kumutangira kugeza ubwo marayika yamubwiye ngo ha usibye amahirwe ugize iyo mbi inkota nkwegeremba nayiguteye ariko nabwo ntiyumva ico marayika avuze ngarangije n'ubundi ngakomeza urugendo ngo akomeje urugendo ngo nibwo yagiye kugira ute kuvuma ngagiye kuvuma ngavuma abantu Imana yamubwiye ubwa mbere ngo bari abantu nabahaye iki umugisha ngo agiye kuvuma acanisha ibicaniro bigera kuri bitatu ngo nubundi agicanisha bya bicaniro ngo akajya ahunga igicaniro agakira ibintu by'ubucakura ngo akabwira abantu ngo agiye kubanza yabaza Imana abantu turi kubaza Imana dufite ubucakura naho iri kuvugana natwe tukazana akantu kitwa ngo yavuganye natwe ariko turi kwibaza dufite ubucakura ibyo yavuganye natwe bya mbere nibyo byari ukuri gucanisha ibicaniro Imana idahari nubundi ugakwepa abantu ngo ugiye kwibaza cyari ikibazo gikomeye bene data rero abantu nibareke kuba mu mwuka nk'uwa Balamu wishidikanya mana no gushidikanya ku mbaraga z'Imana uko yari rikerana n'uyu munsi ni kure iri jambo dusomye muri Zaburi ya 84 riratubwiye ngo imvura kameraho ku mvura ngicamikizanye imigisha iri jambo nanga amagambo yavuzwe n'abahungu ba Kora n'indirimbo ya bene Kora ngaba bene Kora Isirayeli yarabonye ibitangaza by'Imana ariko mu kubona ibitangaza by'Imana ise aragumya agira ubuhumyi ngo kugeza ubwo ubwe ngo yageze aho agasa n'umuntu wigumuye kuri Mose ngo yigumuye kuri Mose aba bahungu nabo batirekareka Imana ya data nitwigeze tubona ikora icyo bikoze ibana na Mose twabonye ikora baravuga ati ntago tugiye gukurikira Imana y'ikinyoma ahubwo reka dukurikira Imana nyakuri ngo baravuga bati Imana yambukije Abisirayeli tureba inyanja igakama akaba nko kubutaka akaba nk'abumutse turajyana na data kandi data yamaze gukosereza Imana ngo ariko bakazanabe ngo baramukurikira batana n'abagabo babo ariho twakoresheje iki kintu cyo kuvuga ngo umuntu yajya kwiga akaminuza akagira ubumenyi ariko ntagira ubwenge urumva abagore bataye abagabo bakurikira ba sebukwe urumva ibi bintu biriho ntago ari iby'uyu munsi na kera byahozeho ngo bamaze gukurikira ba sebukwe bakurikiye sebukwe abagabo bakurikira Mose birangije abagore bisenyera ingo kubera kubura ubwenge